yes, na wakangu ikaza no kuri samishwa rizere ko umeze neza rika rizere ko ibyo uri gukora byose biri kugenda bicamo neza ndetse umunsi wa ukomeje kugenda ukugendekera neza nubwo ari benshi bafite ibibazo by'uburwayi ibibazo by'ubukene ibibazo bigiye bitandukanye mu mafamiye kabisa ariko reka kugire ngo komeza wihangana ukomeze wiragize imana ibibazo byawe kabisa ku munsi w'ejo ibintu bizagenda neza cyane mu Rwanda uyu munsi turi mu kwezi kwa munani ni icyorezo gikomeje kugenda gihangayikisha isi monkeypox ubushita bw'inkende benshi mukomeje kugenda mutinya cyane ndetse ni benshi mukomeje kugenda mugira intekerezo mbi ni benshi mukomeje kugenda muhangayikishwa n'iki cyorezo mukaba muhanze amaso muvuga muti ese ntago mu Rwanda haba hagiye kugaruka mu guma mu rugo ese mu Rwanda nago aba hagiye kongera kuba haba ibibazo nk'ibyabaye mu mwaka 2020 ubwo icyorezo cyahungabanyije isi COVID-19 cyatakaga isi ndetse no mu Rwanda kikaba cyahagera. Ni cyorezo monkeypox ubushita bw'inkende ukomeje kugenda buhangayikisha isi ndetse abaturanyi nka Congo, Burundi, Uganda hose cyamaze kuba cyagera ndetse mu gihugu cya Congo benshi bakomeje kugenda bapfa ndetse ni icyorezo kibi cyane utagakwe ndetse no kuba ugereranya na COVID-19. Ngira ngo benshi muri gukurikira kino kiganiro nge reka ariko mbanzena n'amasuje ari abaherere mu gihugu cyacu cy'u Rwanda bari mu Burundi bari Congo bari Uganda bari East Africa hose bakuba wumva ururimi rwacu rw'ikinyarwanda bari United States aho uri hose kabisa kambanze ngusuze ndetse ngubwire ngo ukomeze kumererwa neza ngira ngo aho uri hose wamaze kuba umenya neza ko icyorezo monkeypox cyamaze kuba kigera mu gihugu cyacu cy'u Rwanda ndetse naho uri hose n'imburi muri East Africa cyamaze kuba kihagera ni cyorezo navuga yuko benshi bamaze kuba bamenya ndetse basobanukirwa uko kigenda cyandura ndetse ndaza kugenda mbikubwira ese ni gute twakirinda ni cyorezo gihangayikishije isi ndetse ni cyorezo gikomeye ugereranyije na COVID-19. Ni cyorezo nureba ukuntu kigenda gifata ndetse ukareba abantu kigenda gisigira ubusembwa. Ni cyorezo kabisa navuga ko ukwiye kwirinda ni cyorezo umunyarwanda wese aho ari akwiye kwirinda ndetse akagitinya akubahiriza ibisabwa kugira ngo iki cyorezo kitaba cyamugeraho. Ni monkeypox ni ubushita bw'inkende benshi bakomeje kugenda bibaza ese iyi ndwara y'ubushita yaba iterwa n'ubundi n'inkende cyangwa se n'inkende yaba yikwirakwiza gusa mu kiganiro cy'ubutana babwiye yuko ntago ari uko ari inkende yikwirakwiza gusa nayo irimo ariko nababwiye yuko impamvu yiswe monkeypox nuko bwa mbere yabonetse cyangwa se bayipimye bayisanga mu nkende niyo mpamvu bahise bayita monkeypox ni indwara ikomeye cyane aho iyo ikugezeho usanga umubiri wose wuzuye ibiheri haba mu maso mu kanwa mu gitsina usanga kabisa ari indwara iteye ubwoba ni nayo mpamvu nkubwira ngo iyi ndwara ntidukwiye kuba twayigereranya na COVID-19 ngira ngo abari gukurikira ikiganiro byagugora gusanga hari umuntu utararwaye COVID-19 cyangwa se hari umuntu utarabanye n'umuntu ufite uburwayi bwa COVID-19. Ngira murabizi yuko COVID-19 warayirwaraga cyumweru ukaba wanyweye ibintu by'imiti wiyutse wanyweye ibyayi byinshi cyane ugasanga wayikize ariko iyi ndwara bita ubushita bw'inkende yo ni indwara mbi cyane rero yuko iyo igufashe byakugora kubana uri mu bantu kuko iba yagusize ubusembwa bukomeye cyane ndetse nuza kureba amafoto nagiye ngushyiriraho ni amafoto ateye ubwoba urabona yuko abantu baba bafite ibihera umubiri wose ni indwara mbi cyane ngira ngo abatazi ukuntu yandura indwara ikaba yandura uramutse ukoze ku muntu uyirwaye uramutse uriye zimwe mu nyamaswa zishobora kuyikwirakwiza ukaba warya inyama zazo zidahiye neza harimo turiya duterere two mu ishyamba utubeba two mu nzu
ni byinshi bigenda bitera ino ndwara ni ibinyamabere tuno tunyamabere two ku gasozi tuba ari dutoya cyane tuno twose dufite ubushobozi bwo kuba twakwirakwizwa inda indwara bita monkeypox cyangwa se ubushita bw'inkende ngira ngo ukibona ibimenyetso byayo harimo nko guzana ibiheri kugira ubushyuhe ndetse muri wa ukumva urakonje cyane kubyimba cyangwa se kuzana amasazi bimwe muri ibyo bimenyetso ubibonye wihutira kuba wabimenyesha abaganga ndetse ukaba wowe wakwita wishyira mu kato uje wibuka gukaraba intoki mu gihe uvuye ahantu hariho hose haba ari mu bwiherero haba ari ahantu hose uvuye kabisa uje wibuka kuba wakaraba intoki ndetse nibiba byamenyekanye yuko uri hafi y'abantu cyasura ahantu hakekwa ko hagaragaye umuntu ufite ino ndwara y'ubushita ukwiye kwambara utu maske ku buryo indwara itaba yakugeraho ni indwara yandurira mu matembabuzi harimo nko gusomana gusambana ndetse no gukora ku muntu ufite indwara n'ukuntu uri kuganira n'umuntu ugasanga arimo aragenda kuganiriza ariko agatarutsa tumwe mu ducandwe tukaba twakujya mu kanwa cyangwa se ahantu hinjira amatembabuzi ako kanya nawe uhita urwara ino ndwara ni indwara ndetse benshi bakomeje kugenda bavuga bati ese ntago mu Rwanda twaho tugiye kuba tugaruka muri guma mu rugo ngira murabizi mu mwaka 2020 gukomeza hirya 2021 gutyo mwagiye mubona ibizazane byagiye biza kubera indwara ya COVID-19 ngira ngo guma mu rugo nta muntu abenshi mu batuye u Rwanda ngira ngo yabagizeho ingaruka mbi urumva rero kumva ngo iki cyorezo cy'ubushita bw'inkende nacyo cyaje kuba kigera mu Rwanda urumva nabyo byaba ari ibibazo niyo mpamvu dukwiye kwirinda ndetse tugakora isuku ndetse twirinda kuba twarya inyamaswa zo ku gasozi by'umwihariko turadukende turaduterera n'uduki twose n'utubeba two mu nzu byose kuko bishobora kuba byakwirakwiza ino ndwara y'ubushita Yes nkuko nabikubwiye ni indwara yamaze kuba igera mu Rwanda dore yuko abarenga bane bamaze kuba bafatwa ndetse babiri baravuwe umunsi ikiganiro ushobora kuba yendukirebye utinze ariko tugisohoye mu kwezi kwa munani kabisa tariki 16 kabisa nibwo tuje kuba tugisohora ubwo niyo mpamvu mwese aho muri mukwiye kwirinda mukaraba intoki mwirinda kurya utunyamaswa tugendagenda ndetse nubona ufite ibimenyetso mu byo nakubwiye wihutire kuba wabimenyesha abaganga cyangwa se abantu kuri hafi ndetse nubona ibyo bimenyetso uhite wishyira mu kato